Yaravuze twabaye mu bitaro, papa we atugeraho haciyemo iminsi yaranze kwishyura mituweli, mituweli narayishyuriwe n'umuganga wa Faisal bita Rugamba, uriya ushinzwe impyiko, umwana mwiza cyane. Mpamagara iwabo w'umugabo, ndababwira nti: "Se byibura yaje akareba urupfu umwana we apfuye?" Baranyumviye, baramuhamagara araza. Yaje CHK atuzaniye jus n'isambusa ebyiri zonyine, nta kugura umuti w'umwana. Umwana wanjye yaje arambwira ati: "Tati," ati, "cyampa Imana ngo papa imodoka izamugonga akaguru ntapfe, ngo nanjye nzamugemurire, mugemurire jus n'isambusa ebyiri yangemurire." Ibaze uyu mwana ajya kuvuga ati: "Cyampa Imana ngo papa imodoka izamugonga akaguru kamwe." Inshuti bakunzi ba Clara Noble TV, reka tubasuhuze tubifuriza ibihe byiza. Twababwiye ko tuzajya tuganira mu biganiro by'isanamitima, kandi nanone nabo tuba turi kumwe muri gahunda ya Ntarungu. Mwese mbasuhuza mbifuriza ibihe byiza. Uyu munsi umumama yaje kudusura aduhaye ubuhamya, twumva hari benshi bushobora kuba bwafasha. Kandi nanone iyo umuntu agufashije nawe ukaba wamufasha, burya ni byiza mu rugendo rwo kuri iyi si. Biba bigomba ko abantu bafashanya. Niwumva agukoze ku mutima nawe ukaba hari icyo ushobora kuba wamukorera, turandika hasi muri comment nimero ze ushobora kuba wamuhamagaraho mukaganira. Ikaze rero we muntu wari wihebye wumva wagombaga kwiyahura, we muntu wari urwaje abana, we muntu wari urwaje undi muntu uwo ari we wese, reka nkubwire ngo Imana ntayitavana umuntu, nta nayo itamushyitsa. Nubwo uyu mubyeyi Esperance we akiri mu rugamba, ariko hari uburyo amaze gukomera, kandi hari n'uburyo abona hari icyo Imana iri gukora. Uwiteka ahabwe icyubahiro. Ni karibu rero. Nitwa Uwase Esperance, nkaba ntuye mu murenge wa Kinyinya, umudugudu wa Nyakabungo. Nkaba ndi umumama mfite abana. Abana bangahe? Batatu. Abana? Batatu. Esperance wa mbere nari ndi mu buzima bwiza, ndi kumwe n'umugabo nta kibazo dufitanye. Ikibazo kiza kuba ari icy'umwana azanye uburwayi, umwana w'imfura yanjye witwa Twahirwa Dani aza kurwara uburwayi, natwe tuyoberwa, tubanza kuyoberwa ubwo ari bwo. Afatwa abyimba umubiri wose, yabanje kubyimba amaguru, yari ari muri gardienne ya kabiri, abyimba amaguru, mujyana kwa muganga barambwira ngo ni inzoka ku kigo nderabuzima. Afite nk'imyaka ingahe? Yari afite 4. Muzanye bampa imiti, barambwira ati: "Ukomeze uyimuhe birakira." Bukeye mu gitondo ababyimbye intoki, ndongera musubizayo, barambwira ati: "Genda umuhe iyo miti uko twayiguhaye." Intoki zivaho, ababyimbye amaso, ababyimbye inda, ababyimbye amaguru, abazanye igipfupfu mu ijosi kirimo amazi, abazanye ibindi bibyimba hano mu ijosi. Bampa transfert ijya i Kibagabaga. Ngeze i Kibagabaga barasuzuma, bamucisha mu cyuma, bampa imiti, barambwira ati: "Taha." Ntabwo banshyize mu bitaro icyo gihe, barambwira ati: "Taha ukomeze umuhe iyi miti," kuko bo bakekaga ko yaba arwaye iriya ndwara ya hémorroïde. Naratashye njya mu rugo, umwana imiti ndayimuha, uko nyimuhaye akaba ariko abyimba, aribwa mu nda, arara arira. Bigeze aho noneho nza kumusubiza ku kigo nderabuzima cy'ahantu bita Rwanda Women. Rwanda Women niho basuzumye umwana wanjye, barambwira ngo afite ikibazo cy'impyiko, barambwira ati zaranamurenze, barambwira ati: "Ihangane, nugumya ukamukurikirana ukabona umuntu uzamuhindurira impyiko azakira." Bahise bampa transfert ijya i Kibagabaga. Nahise njya i Kibagabaga, bamushyira mu bitaro. Kibagabaga nahabaye hafi amezi 6. Baravura, baravura, ahubwo umwana kubyimbuka bikanga. Banyohereza CHUK. CHUK barasuzuma, bafata ibizami byose bibaho, barambwira ati: "Uno mwana arwaye impyiko." Bampa imiti, barambwira ati: "Mutahane." Ndavuga nti: "Ntabwo natahana umwana ubyimbye gutya, umuhamane nanjye nzajya nteka mbagemurire." Barambwira ati: "Mama Dani, tahana umwana, ntacyo azaba." Uko umwana naramutahanye, muganga arambwira ati: "Genda umuhe iyo miti, nabyimbuka uzaba uretse kumugarura, nubona abyimbye uzabone kumugarura." Umwana twageze mu rugo arabyimba, arabyimba, arabyimba. Ndongera mpita muzana kwa muganga, bahita banshyira mu bitaro. Bagumya bamutera imiti, bamuha imiti. Nyuma y'amezi 2 umwana aza kubyimbuka. Abyimbutse turataha. Dutashye bampa imiti nzajya muhera mu rugo, ariko bantegeka ikizami ngomba kujya kumukoreshereza cy'inkari cy'amasaha 24/24, nkajya mbijyana, nkasiba nk'iminsi 2, ibindi nkabijyana, nkagenda bakampa igisubizo, kugeza ubwo noneho hari ubwo nabijyanye, barangije barambwira ati: "Wowe irukanka uhite utega uzane umwana, turabona bimeze nabi." Umwana naragenda muzana, twinjira ibitaro, tuba mu bitaro we, tuba mu bitaro. Baramuvura, umwana akabyimbuka akamera neza, akongera akabyimba. Bigeze aho muganga arambwira ati: "Rero reka tuguhe imiti, ugende umukurikiranire mu rugo, ujye umuha ibinini 14 bya buri munsi." Naragiye, umwana nkajya mbimuha, rimwe akabyimbuka, ubundi ntabyimbuke. Bigeze aho noneho mpita nongera ninjira ibitaro. Tutararenga aho ngaho, ubushobozi bwo kugura imiti, ubushobozi bwo gutanga ibyo bizamini, ko ibizamini bihenda, wabukuragayo? Icyo gihe bwo twari tugifite ubushobozi, papa we yarabyishyuraga. Nyuma ahantu byaje gukarira, hari aho byageze noneho n'ubushobozi burabura, noneho n'amafaranga yo gutanga ikizami arabura. Noneho bisa nk'aho ubona papa wabo atangiye kujya asa nk'uduca ku ruhande. Bigeze aho noneho n'aho mbura mituweli yo kuba najyana umwana muri contrôle. Umwana yaje kubyimbira mu rugo, abaganga baransezereye. Aza kubyimba narabuze mituweli yo kumujyana muri contrôle, kuko namujyanaga buri wa kane, buri wa kane, buri wa kane, kubonana na Rugamba, muganga ubashinzwe. Ubwo naje guhamagara Rugamba, ndamubwira nti: "Muga, Dani agiye guturika." Arambwira ati: "Byagenze gute, mama Dani?" Ndamubwira nti: "Papa we yaradutaye, nta mituweli, ndashyize televiziyo ku isoko, nabuze n'uyigura." Yarambwiye ati: "Mu ijoro hari Imana, gira vuba vuba uhite ufata umwana, uhite umuzana kwa muganga, mituweli turayishyura." Yabwiye abandi baganga bari bari kumwe, amafaranga bahise bayanyoherereza, mpita nishyura mituweli, mpita njya kuvuza umwana wanjye. Ndagenda nibera mu bitaro, mbamo noneho kugeza aho umwana yabyimbye, noneho n'imiti ndayibura. Bantegeka ko agomba guterwa umuti umwe ugura 12,500, kandi agomba guterwa uducupa tune. Nta bushobozi nari mfite. Nari naratangiye kwaka ubushobozi mu mudugudu no mu kagari no mu karere, nkajya ngenda bakambwira ati: "Dosiye yawe tuyiriho, tuzagusubiza." Nibwo nagiye jye nigira inama, nsubira ku karere. Ku karere barambwira ngo nzagaruke. Narasohotse ngenda nijujuta, ndavuga nti: "Umwana wanjye agiye gupfa." Naje kwigira inama yo kuba najya ku mukuru w'igihugu, nandika iretere ku giti cyanjye, mvuga uburwayi bw'umwana wanjye, mvuga igihe amariye arwaye, nta bushobozi mfite, n'umugabo yaradutaye. Mbwira perezida na banki: "Nuntabara umwana wanjye agakira, azakorera igihugu." Nagiyeyo baranyakira, barambaza ati: "Se MINISANTE yabibizi?" Njye noneho nababwiye yuko. MINISANTE ibizi. Ndavuga nti kuko n'ubundi twivuza byose bikagera kuri MINISANTE, ni buriya barabizi. Arambwira ati: "Hoya," ati: "Ntabwo babizi. Wowe hita wandikira MINISANTE ubabwire ikibazo ufite, ubwo natwe tuzahita tubimenya uko byagenze." Nahise nandikira MINISANTE. MINISANTE ntabwo yatinze kunsubiza, ariko ibintu byanjye byose byari birimo Imana. MINISANTE yanshubije mbwira yuko ingengo y'imari ikurikirana umwana wanjye iri ku Karere ka Gasabo. Nahise ngenda njya ku Karere ka Gasabo, mbwira abo nari narahaye dosiye, ndababwira nti: "Ubu ngubu umwana wanjye neza yapfuye, ni mu ntabare, basi mube mumpaye n'amafaranga yo kuba nguze imiti yo kumutera." Barayampaye pe, bikora mu mufuka, ababyeyi bari bahari, barayampa, ngenda ngura uducupa tubiri tw'umuti. Barambwira ati: "Dosiye yawe tugiye kuyigaho." Nasubiye kwa muganga, ntegereza ko bampamagara, ntibampamagara. Ndongera nsubira ku biro kwa perezida, barambwira ati: "Genda humura." Nta kindi kintu bambwiye, barambwira ati: "Genda humura." Nko mu ma 8:00 nibwo nagiye kumva numva ku karere barampamagaye, barambaza ati: "Witwa Uwase Siperasi?" Ndavuga nti: "Yego." Barambwira ati: "Ngwino hano." Ndagenda, ngezeyo barambwira ati: "Nk'amafaranga ubona azavuza uriya mwana kugira ngo abashe kuba yabona yanabyimbuka nangahe?" Ndababwira nti: "Njye ntabwo mbizi." Barambwira ati: "Genda muganga umukurikirana akwandikira iretere y'imiti bazamukoreshaho, icyo ari cyo cyose bazamukoreshaho, tuzanire iyo letter." Naragiye, iletter barayinkorera, bashyiraho amafaranga, ndayijyana. Nyijyanye barayakiriye, nabo barambwira ati: "Turongera tuguhamagare." Bukeye bwaho nibo bampamagaye, bampa iletter ngo njyane kwa muganga nshyire umuyobozi wabo. Nayigejejeyo, nibwo batangiye kwishyura ideni nari ndimo, bamvuriza umwana, umwana wanjye abasha gukanura, arabyimbuka. Wari ugeze mu ideni ryangahe? Ni menshi cyane, kuko imiti yaterwaga yari ihenze. Noneho n'urupapuro muganga yari yandikiye akarere, we yari yashyizeho amafaranga ari mu 200,000. Letter nayo iri hariya mu 200,000 na, ariko ntabwo, ariko ayo ngayo yamukoreshagaho ku munsi. Ubwo bo baravuze ati: "Genda bavure umwana, nujya gusohokamo bazatwandikira fagitire twishyure." Ariko Imana yakabyara, banditse fagitire, njye ntabwo banyishyuje, ni akarere kishyuye ka Gasabo. Ugira gutya rero n'umwana wa kabiri nawe ararwara. Nawe aza guhura n'uburwayi. Umwana warwaye yitwa gute? Twahirwa Agiseri. Aza guhura n'uburwayi bwo mu nda, arwara umukondo. Umukondo ukajya uzamo amazi, ukazamo amashyira, bivaho mujyana kwa muganga, bakajya bambwira ngo ni ama infection ngo aba yaragiyemo mo imbere, bakampa imiti, ubundi bakampa imiti yo gusiga ku mukondo, nkabijyana bigakira, akongera akarwara. Ubwo bampa imiti, barambwira ati: "Genda utahe, uzajye umuha iyi miti ayinywe, indi uyimusigeho." Ndataha, umwana ndamucyura, nsubira kwa muganga kurwaza mukuru we, bakajya basigaho biranga. Nyuma nibwo naje gusubira i Kibagabaga, bampa rendez-vous yo guhura n'abaganga b'inzobere. Naragiye turahura, bantegeka yuko agomba kubagwa, bampa rendez-vous yo kugira ngo abagwe. Umuto. Ntabwo bari bigeze bambwira ikintu bamubagiye, baranyihoreye gusa. Bo banze kunkura umutima kuko babonaga n'ibindi bibazo mfite n'Ikibagabaga, banza abaganga baho bamwe n'igihe nahabereye transfert niyo irangiye, navanye Ikibagabaga niho njya kuyikura njyana CHK, baranyihorera. Bo bari bitwaje yuko bashobora kumbwira uburwayi bw'umwana afite, bakabona ndi bugire ikibazo kandi mfite n'ikindi kiremereye. Umwana baramubaze arakira, arongera biratema, barongera baramubaga. Nyuma nibwo umuganga yambwiye ati: "Ariko ubundi ubu uyu mwana," ati, "ntihaba harimo ikibazo cya kanseri?" Ndamubwira nti: "Muga, nta kanseri yaba arwaye, ntayo." Ndamubwira nti: "Si iyo umuntu afashwe na kanseri hari igihe apfuka umusatsi cyangwa ugasanga yarahindutse." Muganga arambwira ati: "Byizere." Bose bakambwira ko ari ikibazo cya kanseri afite, ariko Imana yo mu ijuru ntabwo ariyo. Waje kubimenya gute ko atari kanseri? Njye namujyanye gusenga, bambwira ko ntayo arwaye, bambwira ko ari ubundi burwayi yirwariye, ariko n'ubundi bwakize. Wamusubije kwa muganga kumusuzumisha? Njye namusubijeyo kuko n'indodo zari zaranze kumuvamo. Muganga arambwira ati: "Humura, n'izi ndodo zizikuramo." Kwa muganga barasuzumye, babona nta kibazo afite. Nguma ku rugamba rw'umukuru. Kuva icyo gihe kugera ubu ngubu ubuzima bumeze gute? Ese hari aho ugize ushaka byibuza ubufasha? Ko numva nimba amafaranga yaragushizeho, ese ufite aho kuba? Yenda hari inzu wari ufite, bimeze bite? Aho kuba ntaho. Ubuzima ubu ngubu ndimo ubu ngubu ni ubuzima bubi cyane. Simbona uko umwana arya, n'uwo nguwo urwaye impyiko, ibyo baba bamutegetse ntabyo mbona. Aho mba ntaho ngira mba, nimba unsanze hano ejo, ejo bundi siho unsanga. Ni ubuzima bubi, kereka Imana yonyine nizangirira neza ikantabara. Umugabo se wigeze ugerageza kuba wamujyana mu buyobozi? Twarareganye mu mudugudu, mu kagari, bakamutegeka kujya atanga iposho ry'abana, rimwe akabikora, ubundi ntabikore, bigeze aho nararekeye. Yarashatse? Ntabwo mbizi nimba yarashatse. Abahe? Nta nubwo nzi aho aba. Nta telefone yiwe ufite? Telefone yiwe ibaho ariko nticamo. Iriho ujya uyicishamo ukumva bira? Hari igihe isona, hari n'igihe idasona. Ntakwitabe? Iyo ukoresheje iyindi nimero y'undi muntu ntabwo byemera? Iremera. Ntiyitabe se? Niyo yumvise ari igihe ahita akupa. Yarambwiye ngo agiye kubanza kuzaruhuka mu mutwe, ngo ashyire n'ubwenge ku gihe. Ni iki wasaba rero mbere yuko turangiza ikiganiro? Ikintu nasaba cya mbere ni ukugira ngo bashyire umwana mu ishuri, banashakire n'aho kuba. Abana bose bariga? Ntabwo biga. Ubwo deregiteri wo ku Kagugu yari yambwiye ati: "Nimbakira nzakira umwana umwe." Bwira ukurikiye, bambwira bose uko bakurikira. Umwe yitwa Twahirwa Dani, undi akitwa Twahirwa Yani, undi akitwa Twahirwa Agiseri. Axel ariga? Ntabwo yiga. We afite ubuzima bwiza ariko kugera ubu? Nta kibazo. Biriya byose hariya hose wagiye wiruka n'imishinga nabonye wagiye wandikira, ntagera gusubiza? Nta na kimwe bansubiza. Wowe wumva ubonye akazi wagakora? Nagakora. Ubuzima buranze, umwana yanyaka ikintu nkabona ntacyo mbona, yambwira ati: "Ndashaka iki," sinkibone. Ari jye jyenyine, nta kazi ngira, nta naho mfite ho kuba, nshaka kwiyahura. Nagerageje kwiyahura inshuro ebyiri. Ukabivana ubu ngubu urumva wararuhutse ku mutima? Waruhukijwe n'iki? Wakiriye ubuzima bitewe n'iki? Ikintu cyatumye nduhuka ku mutima nkakira ubuzima ni uko umwana wanjye. Yorohewe. Iryo shimwe mfite ku mutima wanjye. Wize kuvuga ko waganiye amasengesho. Byatangiye gute? Ukuntu byatangiye, hari umumama wambwiye ati: "Hariya ku Gisozi hari umumama bita Diane, uzajyeyo, uzajye kuhasengera rimwe ryonyine, uzaza uruhutse umutima." Narabanje mutega amatwi kuri radiyo abwiriza ari kuwa kane, numva ndafashijwe. Nibwo yatanze nomero, ndamuhamagara, mubwira ibibazo byanjye byose. Arambwira ati: "Humura, Imana iratabara," ati: "Kandi Imana irakuzi," ati: "Imana igiye kuguhuza n'abanyamahanga kubera uwo mwana wawe." Byabaye ngombwa yuko kuko njya kureba uwo muntu tuvuganye kuri telefone. Njyayo njyana n'amafoto y'umwana wanjye. Nagiyeyo umwe agiye kubagirwa Ikibagabaga, undi nawe ari kwa muganga CHUK. Yasengeye amafoto y'umwana wanjye, arambwira ati: "N'umwana ntacyo azaba, azaba umukozi w'Imana," ati: "Humura, shyira umutima hamwe, n'uriya ugiye kubagwa ntacyo azaba." Ese numva nduhutse ku mutima wanjye. Kuva ubwo yabimbwiye, umwana wanjye yahise ava ku miti. Umuto, mukuru? Umukuru. Barasuzumye, barambwira ngo ni négatif. Barambwira ati: "Mama Dani, bishoboye kuba n'imiti imaze kumubamo myinshi, ari no kumubyimbura, ntabwo twapfa kumuhindurira imiti, tube turekeye aho ngaho, tuyihagaritse turebe." Bahagaritse imiti kuri 28 z'ukwa 10, kugeza na n'ubu nta miti yari yasubiraho. Kandi iyo atanywaga ibinini ntabwo yabashaga kwihagarika. Bingahe? 14. Ibinini? 14, ariko barihagarika. Njya gukoresha ikizami, ngasanga ni négatif. Espérance mushyashya w'ubundi buzima burenze kuri ibyo ngibyo byose wanyuzemo. Yego, ngize amahirwe ubundi buzima naba mbonye, nakwishyurira abana banjye bakiga, abana banjye nkababa hafi, nkababera nyina, nkababera se, nkafasha n'abandi bafite ikibazo nk'icyo nari mfite, kandi nkabashishikariza no gusenga Imana, kuko Imana iraruhurira, iratabara.